Urabibona ko umuntu aba ari bwigerere iyo agiye ryari koko? Hi? Ariko mugore, uramfata unshakaho iki? Reka sasa nyine nigende. Nawe urakura bashiki bawe. Urabona igihe umuntu aba yahereye ahagarariye ku muhanda, ese byazajya binyonga bikaza akara umuntu akabona icyo atega? Ntasoni, urabona ngo kirambwira di, kimbwira nabi. Umva wa mudamu wese, niwataye umutwe ukaba utazi aho ujya n'iyo uva. Njye ntabwo ndi umunyonzi, sindi umumotari, sindi umutagisimani. Ikindi kandi ino nabawe ntabwo natwara abantu bameze nkamwe babyibushye nk'abadatekereza. Nuko umbwiye wandwanya wa mwana w'umunyarwanda we, ko ntawe umenya aho bwira ageze. Ndwanaho pe, nigiriye muri kaya, nakererewe pe, amasaha yafashe kandi perezida arahana. Ariko mana yanjye, yagakwiye kubahanagana bafite ubwenge bukeya nkamwe. Ariko njye perezida wonze ni perezida umwe wenyine, arigisha, ntabwo ajya hano. Nuko umbwiye, yewe mbabarira umpe n'ifuti cyangwa umbwira niba ntayuma. Ariko rwose uransekeje. Ayanyu mwarafashe murashora muri keya, muragenda murakoteza, muzaguramo n'inka. Njyewe yanjye ndifuta nkaguramo igare, murya neza. None ngo nguhe rifuti? Ntayo naguha aho hantu. Mbega ikigabo cy'ikigome! Ese ubundi umpaye rifuti byagutwara iki? Si ugukorera umugisha? Imigisha so yakoreye yayikuyemo iki? Wenda nyoko yakoreye da yaragufashije, imana ava ku gise ataguyeyo. Njyewe rero imigisha nakorera ntabwo yangurira ipine y'iri gare cyangwa ngo ikiriremo imyuka. Aha genda kagenda ubusa, keretse ugiye reka kurenza umuhanda cyangwa reka gucamo udupande upande nka 200. Puh! Imitima mibi yacyo wagira ngo bayikoze mu ngurube. Mbega ukuntu rumeze! Warureba isura ntiwabona ko rugira umutima usa kuriya. Kiriya kigabo umutima waraboze we. Yewe, yaba uwanjye ubonwe nawe ko wabuze, ese wowe uwawe uzabwirwa nande uko usara? Kanigende sigara umangamare urengarenga gusa nk'uri gare urya neza. Mbega urugabo rw'urugome! Abawe we, ubu rero rubonye rufite igare rubona ko rundusha kwiruka, kanze ndutangaye itukagwa iyo ugakubitwa n'inkuba wanjije iwe, kanirukanka ubundi ndutangaye. Ye baba we, ukuntu kinkuye muri mood! Baba we, ubanza atari no kwihagarika gusa pe, menya no kwituma nabyo bigiye kuziramo. Gusa uko inkari zisubiye neza neza mu ruhago, nzumva sibundi cya gikorwa cyo cyaje gutega no gitegamo ibiki. Dore isore nkwirakwiza mwanda no kugenda zihagarika ku nzira. Niko umusore, umuntu nkawe ufite n'ubwanwa urihagarika ku nzira koko? Ni ukuri muko, umuntu nkanjye ntabwo nari nyine kwihagarika ku nzira. Hari uturine tw'udufaranga nari ngiye kuba ndimo ndabara hararuguru nyine bari banyishyuye. So wabona umuntu nkanjye nakihagarika ku nzira koko? Uzi n'ikindi, nabonaga ko ugiye kwihagarika ku rugo rwacu gusa. Kugira ngo ubabarire, rubanza turagura iyi myanda yose, cyangwa nimba ubyanze uhamagare papa. Oya, ni ukuri muko, rwose mbabarira pe, ntabwo nari ngiye kwihagarika kuri ino nzira. Ariko wihamagara papa wawe pe. Urabona umuntu nkanjye w'umusore gutoragura imyanda koko? Ibintu by'imyanda, ubona ukuntu mba navuye mu rugo na akenda k'umuhondo koko? Iby'umuhondo ntabwo bindeba, nimba utayitoraguye papa. Wihamagara papa wawe rwose, wimuhamagara wowe, wimuhamagara, tugomba kumuhamagara rwose pe, tugomba kumuhamagara. Oya, n'utwo twose duto. Oya, ni umubyeyi, nta mubyeyi bajya bahamagara gutya mu bintu by'amafuti. Ni umubyeyi yega, ababyeyi baratubyaye, baratwibarutse. Ni umubyeyi. Mbonye igicucu nifatiye, kanze nyizanye n'umukubuzo gikubure kandi ngo akizi papa arahari. Ni ukuri muko, ntakubeshye pe, ibyo nari ngiye gukora nanjye nyine ni amakosa kwihagarika ku nzira. Ahubwo se nimba wanyura hano hafi, washatse ukuntu uniza toilette, ko ndumva nkubwe? Umutize toilette? Ubwo se ko wavuye iwanyu wibutse guhanagura urukweto, kuki utibutse kwitwaza toilette? Ahubwo se za metero basigaye bayicukurira? Gusa nyine muko, nagendeye muri wa mujyo ngusaba azahabwa agaserivisi nari nkwatse. Wabuze ubukaka, mva imbere se nyine. Nta kibazo. Aho sinaharenga, aba ntazi kunyara ku nzira. Rya Yesu. Iri gare ni irya wa muntu wanyimye rifuti. Namubwiye ko agira so yiturwa indi. Aza nkwereka sha. Ajya ngo sinzi igare. Yewe gaje baranyitwaye. Nabishwe imuroro nkwere. Nkwereke. Ye baba we, Imana y'igitaramo igitaramo igitangaza Nyagasani data papa aranyitse ibi ni ibiki? Waga igare igare si iri gare narisize hera ko niba ko ngiye kunyara se nariparitse ahangaha cyangwa ryihishe muri telefone naho riri pe papa arampamba neza neza ndapfuye mu bapfumu babe bambariza isanduku ahubwo. Igare se mbona ryakwahagiye. Sha ryanzengereje. Ntabwo urizi ariko. Mvuye kuri ngo akanyenga se urintwaye. Waba umbyaye wagize mperuka akanyenga k'igare igare. Akira ntwaza ryamvunnye ryamvugishije. Nkaguze nona. Kameze neza rero. Oya kantwaze pe. Nanjye nta hano ku munara tuzamukane ngende nanakakumvira buriya. Tugende nta kibazo pe. Urekuye utanguka. Nakugusha. Naho ugenda. Ariko utarenga ku munara. Oya ntabwo naharenga. Oya sha. Ku munara kambwiye se ahangaha ara. Atu ariko kariya ni akana ntabwo kari intwaro. Ariko si ibyana by'ubu ngubu ko bisigaye byaracanye ku maso. Ariko karabeshyera ubusa niba akana ari intwaye. Ndaje nkate mu mavene hose ngahige hasi hasi hejuru. Ningafata nakavuna umugongo. Mugore utirashe ngo ngaho ngaho niwe bamwe guntwara igare nta wundi ni wowe niwe wahanyuze bakubonye urusuni kurijyanye nurenga aha ngaha ndagufashe rwose urahava urimpaye. Njya gutwarira igare yanyarishwe igaje umuroro unkwere y'umwana wo kwa gasore ninde muntu akubwiye ko ariko abantu bagira ibintu bisukururuka we ubunwa bwagiye buragasongosora njya nguha ibigare urabona ngiye ubwo bware bwawe wagiye inyuma rifuti rero umaze kunyima rifuti urangije uriparika aho ngaho ngo bararijyana urangije ngo ni njye ngo warijyane njye ninde muntu wakubwiye ko genda umujura. Nimba utari umujura se abantu bose mwahuye uri gusunika igare ugenda ubikura mu muhanda ni ukuvuga ko bose bakubeshyera abantu 50 bose bahurira ku muntu umwe bamubeshyera. Uva mu wintesha igihe. Ntaho ujya genda ntaho ujya. Ntaho ujya. Ndakora vuba ngo naho njya. Njya se naho ko naharara kandi singira icyomba. Umva wa mugore wibona gusura ntumusurire afite ikiburanyo nutampa igare ryanjye uramuka umbihe neza zawe ndawushora ndawujyana nanjye.